Yego, ndagusuhuje cyane kandi ndakwifuriza amahoro y'Imana, wowe tubana ahangaha kuri YouTube channel Icuriro TV. Niba ari ubwa mbere nawe uyigezeho, gerageza gukanda subscribe, like na share, wibuke gukanda ku nzogera kugira ngo ujye ubona ibiganiro byose tukugezaho. Nkuzaniye ikimera gikomeye cyane bita umuko. Muri make ni umuti ukomeye cyane bita umuko, ariko atari umuko usanzwe, ahubwo ni umuko w'umurinzi, icyo bita umurinzi. Ukunda kumva umurinzi ariko ukaba utaruzi. Igiti rero bita umurinzi ni iki ngiki, aricyo nyine bita umuko w'umurinzi. Ntago ibiti byose uzabona by'imiko biba bimeze kimwe, nta nubwo kandi aho byameze aba ari hamwe. Hari ibimera ahantu bitewe n'ahariho. Abanyarwanda bo hambere bimwe na bimwe muri ibyo bagiye babyita imyugariro, ibindi bakabyita umurinzi, bitewe n'uko yabaga ari imiko iteye mu bikingi by'amarembo, cyangwa se akaba ari imiko itewe ahahoze hatuye abantu bo hambere muri bo, cyangwa se ikaba nyine imiko y'imirinzi bitewe n'imisozi irimo cyangwa se ibibaya irimo ndetse n'ahandi. Ariko by'umwihariko umuko w'umurinzi wabaga ari imyugariro, ndetse wabaga ndetse uteye nyine ahantu cyangwa mu itongo ndetse n'ahandi, ugasanga bawita umuko w'umurinzi. Ni ukuvuga ngo umurinzi rero wawera uba umurinzi wera imbuto uri kubona ndiho ndakoraho, izo mbuto z'umutuku uzera kuri uwo muko w'umurinzi. Uyu muko rero uvura indwara zitandukanye, nubwo ari umuko w'umurinzi wifashishijwe ndetse wifashishwa mu buvuzi gakondo ku buryo bigendanye n'imigenzo. Abo hambere nyine bumvaga ko ari myugariro w'urugo, ari umurinzi w'urugo, ari umurinzi w'abantu, ari umurinzi ari umurinzi ngese w'imigenzo n'imigenzereze yabo. Ariko uyu munsi nje kukubwira akamaro k'umuko n'uburyo ki bawifashishaga mu buryo bwa gakondo, mu buryo bw'ubuvuzi kamere, mu buryo bw'ubuvuzi gakondo. Ibi nk'uko nabibabwiye, igiti kigira ibice bitandukanye, kigira amababi, kikagira uruti nyine, kikagira imizi, hari n'aho mu buvuzi noneho biza byihariye hakabaho n'ibishishwa cyangwa se na za mbuto zabyo. Buri gice cyose kiba gifite umumaro wacyo, kiba gifite ibyo gikora n'ibyo gikoraho cyangwa se ibyo kivura. Muvandimwe rero, muri aka kanya nje kukubwira ko umuko ari ikimera cyiza cyane, kigira ibyo gikora kandi kigira indwara nyinshi zivura. Muri izo ngizo twavugamo umwijima. Muri izo ngizo umwijima ni ryari wakoresha umuko? Mu gihe urwaye umwijima, mu gihe amaso yawe yahindutse umuhondo, mu gihe wihagarika inkari z'umuhondo, mu gihe utangiye kubyimba inda n'ibindi. Aho wafata ibishishwa by'umuko hanyuma ukavanga n'amagaru, hanyuma noneho ugashyiramo umwisheke mukeya, ndetse ari ibishoboka washyiramo nk'utubabi tutarenga 10 tw'umwisheke gusa, hanyuma noneho wa muti ukazajya ukawusekura, ukawucanira, ukawuyungurura, ukazajya unywa igice cya litiro mu gitondo karekare, ndetse ukanywa igice cya litiro mu gitondo karekare, ukanywa igice cya litiro nijoro. Ikindi kandi umuko ukora ni uko umuko ukora cyane cyane ku ndwara zigendanye n'amenyo. Amenyo, waba urwaye amenyo, iyi fu y'ibishishwa by'umuko cyangwa se gusekura cyangwa se guhekenya ibibabi by'umuko ukabijundika mu kanwa, cyangwa se wabihekenya neza umaze kubitwangacwanga neza, hanyuma ugacisha uburoso mu kanwa cyangwa se ukajya ubijinduka, bigufasha cyane kwica mikorobe zigutera uburwayi bwo mu menyo, harimo gucukuka, harimo gusa nabi, harimo ifumbi, harimo ukubabara, harimo ndetse no kuva amaraso ko mu menyo. Izi mbuto kandi z'umuko cyangwa se indabo z'umuko zigira umumaro cyane ku bigendanye n'uburwayi nanone bw'umutima ndetse n'umuvuduko w'amaraso. Izi mbuto z'umuko ni muhimu cyane kuba wajya uzinywa cyangwa uzirambika mu mazi, ukazitumika mu mazi, hanyuma y'amazi ukazajya uyanywa mu gihe waba ugira ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso, yewe ufite n'ibibazo by'umutima, zajya zigufasha cyane. kandi byakugirira umumaro. Mbese waba tukiri kumwe hano kuri YouTube channel Icuriro TV, gerageza ukore like, share, subscribe ndetse ukande ku nzogera, hanyuma unyarukire no muri comment niba hari ikindi wifuza ko nakubwira cyangwa ikimera runaka ushaka kumenya ko twakubwira hano muri Nature Life Medicine, ivuriro ryacu, wandike hanyuma ndakubwira umumaro w'icyo kimera wifuza kumenya, indwara cyavura, uburyo ki cyakoreshwa n'uburyo ki nyine gikoreshwamo. Rero uyu murinzi rero ukaba ugira umumaro cyane cyane ndetse no ku bigendanye n'uburibwe bwo mu ngingo, hanyuma kandi ukaba ukora no ku bibazo bigendanye n'umutwe wa wundi witwa ngo ni umutwe wa kabereke. Rero ibi ni ibimera rero bikomeye cyane, ni ibimera bifite umumaro cyane mu rwego rw'ubuvuzi gakondo. Abavuzi gakondo bakoresha ibi bimera mu rwego rwo kuvura, ndetse n'abantu ubwabo barabikoresha mu rwego kugira ngo babashe gukira zimwe mu ndwara zitandukanye, bakoresheje ibimera natureli, bakoresheje ibimera karemano, badakoresheje produit chimique. Aho ngaho se waba unyumva neza, twaba turi kumwe. Hii ni dawa nzuri sana ya kusafisha mwili wako, ya kukutunza magonjwa mengi sana, inatunza magonjwa mengi sana. Wewe itafute, itengeneze vizuri, alafu utafute hai majani ya hii muti. Hii ni muti wa shamba, ni dawa nzuri sana ya kusafisha mwili wako. Ndakwifuriza amahoro y'Imana, ndakwifuriza neza y'Imana, ndakwifuriza umugisha w'Imana. Imana y'u Rwanda ibane nawe, ikurinde kandi ikurengere. Ntabwo uri wenyine, kandi ntukabure amata ku ruhimbi, ntukabure nabo kuyanywa, kandi ntukabure inka mu rugo rwawe, ibigega, abana ndetse bahorane ihirwe ndetse n'amahoro. Nshuti muvandimwe, ubutaha uzandike muri komenti umbwire ikimera wifuza kumenya, ndetse umbwire uko ucyifuzamo kukimenyamo. Hanyuma rero numara gukimbwira nanjye nzihutira cyane cyane kubahiriza icyifuzo cyawe, cyane cyane ko nawe uzaba warahisemo kuba umuterankunga w'iyi YouTube channel, hanyuma ukatubera umuterankunga ukora subscribe, ukora like, ukora na share. Umurinzi cyangwa umuko, ndetse iyo ni imiti rero iri mu miti ikomeye cyane y'ubuvuzi gakondo mu Rwanda. Ni ukuvuga ngo uyu murinzi uza mu miti y'igihango cy'umuco nyarwanda, kuko uyu murinzi ukora ibintu byinshi, uyu murinzi uvura benshi, uyu murinzi yaba mu buryo bw'imigenzo, yaba ndetse no mu buryo bwo kwivura bisanzwe. Ndagushimiye, amahoro y'Imana akomeze kubana nawe kandi turi kumwe. Sawa. Ushobora rero kwibaza, ese namenya nte ibisobanuro bigendanye n'uyu muti cyangwa se n'indi miti? Jya usoma urebe neza kuri YouTube channel yacu, urabonaho nimero za telefone, hanyuma ujye utubwira ibibazo bitandukanye wifuza kumenya, hanyuma natwe tugufashe kubimenya. Asante sana. Nicyo giti bita umurinzi, niwo muko bita umurinzi. Urabona ko ntago imiko yose uzabona ariko yera izi mbuto, ntago yose ariko igira izi mbuto. Urabona zino mbuto zitukura, izi mbuto zitukura ntabwo yose ariko yera izi mbuto zitukura. Ubusanzwe iki giti cy'umurinzi nanone biterwa naho kiba nyine cyeze cyangwa cyashibutse, ariko ubusanzwe uyu nguyu niwo muko bita umurinzi. Ubundi abantu benshi bakunda kwibaza igiti bita umurinzi. Umurinzi n'uyu nguyu, umurinzi n'uyu nguyu niwo ndakwereka. Burya ntabwo imiko yose ariko igira imiteja, nta nubwo ariko igira imbuto nk'izi. Iki rero nicyo giti bita umurinzi, cyane cyane ariko abakera ho bagikoreshaga cyane, ndetse kikitwa umurinzi cyane bitewe n'aho cyameze, ndetse kikifashishwa mu rwego rw'ubuvuzi. Kera rero bakifashishaga bakagira urugo, bakagira abantu, ndetse bakakifashisha imizi yacyo, ndetse bakagikoresha cyane batanagitemye, kiri no mu butaka aho kiri, akaba ariho bagerageza kugikorera ibyacyo. Uyu rero nicyo giti rero bita umurinzi, ni iki ngiki. Bwana asifiwe sana. Ubundi uyu muko ubona nicyo giti nyine bita umurinzi, nicyo giti bita umurinzi, niwo muko bita umurinzi. Urabona ko ntago imiko yose uzabona ariko yera izi mbuto, ntago yose ariko igira izi mbuto. Urabona zino mbuto zitukura, izi mbuto zitukura ntabwo yose ariko yera izi mbuto zitukura. Ubusanzwe iki giti cy'umurinzi nanone biterwa n'aho kiba nyine cyeze cyangwa cyashibutse, ariko ubusanzwe uyu nguyu niwo muko bita umurinzi. Ubundi abantu benshi bakunda kwibaza igiti bita umurinzi. Umurinzi ni uyu nguyu, umurinzi ni uyu nguyu niwo ndakwereka. Burya ntabwo imiko yose ariko igira imiteja, nta nubwo ariko igira imbuto nk'izi. Iki rero nicyo giti bita umurinzi, cyane cyane ariko abakera ho bagikoreshaga cyane, ndetse kikitwa umurinzi cyane bitewe n'aho cyameze, ndetse kikifashishwa mu rwego rw'ubuvuzi. Kera rero bakifashishaga bakagira urugo, bakagira abantu, ndetse bakakifashisha imizi yacyo, ndetse bakagikoresha cyane batanagitemye, kiri no mu butaka aho kiri, akaba ariho bagerageza kugikorera ibyacyo. Uyu rero nicyo giti rero bita umurinzi, ni iki ngiki. Bwana asifiwe sana. Ubundi uyu muko ubona nicyo giti nyine bita umurinzi, nicyo giti bita umurinzi, niwo muko bita umurinzi. Urabona ko ntago imiko yose uzabona ariko yera izi mbuto, ntago yose ariko igira izi mbuto. Urabona zino mbuto zitukura, izi mbuto zitukura ntabwo yose ariko yera izi mbuto zitukura. Ubusanzwe iki giti cy'umurinzi nanone biterwa n'aho kiba nyine cyeze cyangwa cyashibutse, ariko ubusanzwe uyu nguyu niwo muko bita umurinzi. Ubundi abantu benshi bakunda kwibaza igiti bita umurinzi. Umurinzi ni uyu nguyu, umurinzi ni uyu nguyu niwo ndakwereka. Burya ntabwo imiko yose ariko igira imiteja, nta nubwo ariko igira imbuto nk'izi. Iki rero nicyo giti bita umurinzi, cyane cyane ariko abakera ho bagikoreshaga cyane, ndetse kikitwa umurinzi cyane bitewe n'aho cyameze, ndetse kikifashishwa mu rwego rw'ubuvuzi. Kera rero bakifashishaga bakagira urugo, bakagira abantu, ndetse bakakifashisha imizi yacyo, ndetse bakagikoresha cyane batanagitemye, kiri no mu butaka aho kiri, akaba ariho bagerageza kugikorera ibyacyo. Uyu rero nicyo giti rero bita umurinzi, ni iki ngiki. Bwana asifiwe sana. Ubundi uyu muko ubona nicyo giti nyine bita umurinzi, nicyo giti bita umurinzi, niwo muko bita umurinzi. Urabona ko ntago imiko yose uzabona ariko yera izi mbuto, ntago yose ariko igira izi mbuto. Urabona zino mbuto zitukura, izi mbuto zitukura ntabwo yose ariko yera izi mbuto zitukura. Ubusanzwe iki giti cy'umurinzi nanone biterwa n'aho kiba nyine cyeze cyangwa cyashibutse, ariko ubusanzwe uyu nguyu niwo muko bita umurinzi. Ubundi abantu benshi bakunda kwibaza igiti bita umurinzi. Umurinzi ni uyu nguyu, umurinzi ni uyu nguyu niwo ndakwereka. Burya ntabwo imiko yose ariko igira imiteja, nta nubwo ariko igira imbuto nk'izi. Iki rero nicyo giti bita umurinzi, cyane cyane ariko abakera ho bagikoreshaga cyane, ndetse kikitwa umurinzi cyane bitewe n'aho cyameze, ndetse kikifashishwa mu rwego rw'ubuvuzi. Kera rero bakifashishaga bakagira urugo, bakagira abantu, ndetse bakakifashisha imizi yacyo, ndetse bakagikoresha cyane batanagitemye, kiri no mu butaka aho kiri, akaba ariho bagerageza kugikorera ibyacyo. Uyu rero nicyo giti rero bita umurinzi, ni iki ngiki. Bwana asifiwe sana. Ubundi uyu muko Ubona nicyo giti nyine bita umurinzi, nicyo giti bita umurinzi, niwo muko bita umurinzi. Urabona ko ntago imiko yose uzabona ariko yera izi mbuto, ntago yose ariko igira izi mbuto. Urabona zino mbuto zitukura, izi mbuto zitukura ntabwo yose ariko yera izi mbuto zitukura. Ubusanzwe iki giti cy'umurinzi nanone biterwa n'aho kiba nyine cyeze cyangwa cyashibutse, ariko ubusanzwe uyu nguyu niwo muko bita umurinzi. Ubundi abantu benshi bakunda kwibaza igiti bita umurinzi. Umurinzi ni uyu nguyu, umurinzi ni uyu nguyu niwo ndakwereka. Burya ntabwo imiko yose ariko igira imiteja, nta nubwo ariko igira imbuto nk'izi. Iki rero nicyo giti bita umurinzi, cyane cyane ariko abakera ho bagikoreshaga cyane, ndetse kikitwa umurinzi cyane bitewe n'aho cyameze, ndetse kikifashishwa mu rwego rw'ubuvuzi. Kera rero bakifashishaga bakagira urugo, bakagira abantu, ndetse bakakifashisha imizi yacyo, ndetse bakagikoresha cyane batanagitemye, kiri no mu butaka aho kiri, akaba ariho bagerageza kugikorera ibyacyo. Uyu rero nicyo giti rero bita umurinzi, ni iki ngiki. Bwana sifuwe sana. Ubundi uyu muko ubona nicyo giti nyine bita umurinzi, nicyo giti bita umurinzi, niwo muko bita umurinzi. Urabona ko ntago imiko yose uzabona ariko yera izi mbuto, ntago yose ariko igira izi mbuto. Urabona zino mbuto zitukura, izi mbuto zitukura ntabwo yose ariko yera izi mbuto zitukura. Ubusanzwe iki giti cy'umurinzi nanone biterwa n'aho kiba nyine cyeze cyangwa cyashibutse, ariko ubusanzwe uyu nguyu niwo muko bita umurinzi. Ubundi abantu benshi bakunda kwibaza igiti bita umurinzi. Umurinzi ni uyu nguyu, umurinzi ni uyu nguyu niwo ndakwereka. Burya ntabwo imiko yose ariko igira imiteja, nta nubwo ariko igira imbuto nk'izi. Iki rero nicyo giti bita umurinzi, cyane cyane ariko abakera ho bagikoreshaga cyane, ndetse kikitwa umurinzi cyane bitewe n'aho cyameze, ndetse kikifashishwa mu rwego rw'ubuvuzi. Kera rero bakifashishaga bakagira urugo, bakagira abantu, ndetse bakakifashisha imizi yacyo, ndetse bakagikoresha cyane batanagitemye, kiri no mu butaka aho kiri, akaba ariho bagerageza kugikorera ibyacyo. Uyu rero nicyo giti rero bita umurinzi, ni iki ngiki. Bwana sifuwe sana. Ubundi uyu muko ubona nicyo giti nyine bita umurinzi, nicyo giti bita umurinzi, niwo muko bita umurinzi. Urabona ko ntago imiko yose uzabona ariko yera izi mbuto, ntago yose ariko igira izi mbuto. Urabona zino mbuto zitukura, izi mbuto zitukura ntabwo yose ariko yera izi mbuto zitukura. Ubusanzwe iki giti cy'umurinzi nanone biterwa n'aho kiba nyine cyeze cyangwa cyashibutse, ariko ubusanzwe uyu nguyu niwo muko bita umurinzi. Ubundi abantu benshi bakunda kwibaza igiti bita umurinzi. Umurinzi ni uyu nguyu, umurinzi ni uyu nguyu niwo ndakwereka. Burya ntabwo imiko yose ariko igira imiteja, nta nubwo ariko igira imbuto nk'izi. Iki rero nicyo giti bita umurinzi, cyane cyane ariko abakera ho bagikoreshaga cyane, ndetse kikitwa umurinzi cyane bitewe n'aho cyameze, ndetse kikifashishwa mu rwego rw'ubuvuzi. Kera rero bakifashishaga bakagira urugo, bakagira abantu, ndetse bakakifashisha imizi yacyo, ndetse bakagikoresha cyane batanagitemye, kiri no mu butaka aho kiri, akaba ariho bagerageza kugikorera ibyacyo. Uyu rero nicyo giti rero bita umurinzi, ni iki ngiki. Bwana sifuwe sana. Ubundi uyu muko ubona nicyo giti nyine bita umurinzi, nicyo giti bita umurinzi, Niwo muko bita umurinzi. Urabona ko ntago imiko yose uzabona ariko yera izi mbuto, ntago yose ariko igira izi mbuto. Urabona zino mbuto zitukura, izi mbuto zitukura ntabwo yose ariko yera izi mbuto zitukura. Ubusanzwe iki giti cy'umurinzi nanone biterwa n'aho kiba nyine cyeze cyangwa cyashibutse, ariko ubusanzwe uyu nguyu niwo muko bita umurinzi. Ubundi abantu benshi bakunda kwibaza igiti bita umurinzi. Umurinzi ni uyu nguyu, umurinzi ni uyu nguyu niwo ndakwereka. Burya ntabwo imiko yose ariko igira imiteja, nta nubwo ariko igira imbuto nk'izi. Iki rero nicyo giti bita umurinzi, cyane cyane ariko abakera ho bagikoreshaga cyane, ndetse kikitwa umurinzi cyane bitewe n'aho cyameze, ndetse kikifashishwa mu rwego rw'ubuvuzi. Kera rero bakifashishaga bakagira urugo, bakagira abantu, ndetse bakakifashisha imizi yacyo, ndetse bakagikoresha cyane batanagitemye, kiri no mu butaka aho kiri, akaba ariho bagerageza kugikorera ibyacyo. Uyu rero nicyo giti rero bita umurinzi, ni iki ngiki. Bwana sifuwe sana. Ubundi uyu muko ubona nicyo giti nyine bita umurinzi, nicyo giti bita umurinzi, niwo muko bita umurinzi. Urabona ko ntago imiko yose uzabona ariko yera izi mbuto, ntago yose ariko igira izi mbuto. Urabona zino mbuto zitukura, izi mbuto zitukura ntabwo yose ariko yera izi mbuto zitukura. Ubusanzwe iki giti cy'umurinzi nanone biterwa n'aho kiba nyine cyeze cyangwa cyashibutse, ariko ubusanzwe uyu nguyu niwo muko bita umurinzi. Ubundi abantu benshi bakunda kwibaza igiti bita umurinzi. Umurinzi ni uyu nguyu, umurinzi ni uyu nguyu niwo ndakwereka. Burya ntabwo imiko yose ariko igira imiteja, nta nubwo ariko igira imbuto nk'izi. Iki rero nicyo giti bita umurinzi, cyane cyane ariko abakera ho bagikoreshaga cyane, ndetse kikitwa umurinzi cyane bitewe n'aho cyameze, ndetse kikifashishwa mu rwego rw'ubuvuzi. Kera rero bakifashishaga bakagira urugo, bakagira abantu, ndetse bakakifashisha imizi yacyo, ndetse bakagikoresha cyane batanagitemye, kiri no mu butaka aho kiri, akaba ariho bagerageza kugikorera ibyacyo. Uyu rero nicyo giti rero bita umurinzi, ni iki ngiki. Bwana sifuwe sana. Ubundi uyu muko ubona nicyo giti nyine bita umurinzi, nicyo giti bita umurinzi, niwo muko bita umurinzi. Urabona ko ntago imiko yose uzabona ariko yera izi mbuto, ntago yose ariko igira izi mbuto. Urabona zino mbuto zitukura, izi mbuto zitukura ntabwo yose ariko yera izi mbuto zitukura. Ubusanzwe iki giti cy'umurinzi nanone biterwa n'aho kiba nyine cyeze cyangwa cyashibutse, ariko ubusanzwe uyu nguyu niwo muko bita umurinzi. Ubundi abantu benshi bakunda kwibaza igiti bita umurinzi. Umurinzi ni uyu nguyu, umurinzi ni uyu nguyu niwo ndakwereka. Burya ntabwo imiko yose ariko igira imiteja, nta nubwo ariko igira imbuto nk'izi. Iki rero nicyo giti bita umurinzi, cyane cyane ariko abakera ho bagikoreshaga cyane, ndetse kikitwa umurinzi cyane bitewe n'aho cyameze, ndetse kikifashishwa mu rwego rw'ubuvuzi. Kera rero bakifashishaga bakagira urugo, bakagira abantu, ndetse bakakifashisha imizi yacyo, ndetse bakagikoresha cyane batanagitemye, kiri no mu butaka aho kiri, akaba ariho bagerageza kugikorera ibyacyo. Uyu rero nicyo giti rero bita umurinzi, ni iki ngiki. Bwana sifuwe sana. Ubundi uyu muko ubona nicyo giti nyine bita umurinzi, nicyo giti bita umurinzi, Niwo muko bita umurinzi. Urabona ko ntago imiko yose uzabona ariko yera izi mbuto, ntago yose ariko igira izi mbuto. Urabona zino mbuto zitukura, izi mbuto zitukura ntabwo yose ariko yera izi mbuto zitukura. Ubusanzwe iki giti cy'umurinzi nanone biterwa n'aho kiba nyine cyeze cyangwa cyashibutse, ariko ubusanzwe uyu nguyu niwo muko bita umurinzi. Ubundi abantu benshi bakunda kwibaza igiti bita umurinzi. Umurinzi n'uyu nguyu, umurinzi n'uyu nguyu niwo ndakwereka. Burya ntabwo imiko yose ariko igira imiteja, nta nubwo ariko igira imbuto nk'izi. Iki rero nicyo giti bita umurinzi, cyane cyane ariko abakera ho bagikoreshaga cyane, ndetse kikitwa umurinzi cyane bitewe n'aho cyameze, ndetse kikifashishwa mu rwego rw'ubuvuzi. Kera rero bakifashishaga bakagira urugo, bakagira abantu, ndetse bakakifashisha imizi yacyo, ndetse bakagikoresha cyane batanagitemye, kiri no mu butaka aho kiri, akaba ariho bagerageza kugikorera ibyacyo. Uyu rero nicyo giti rero bita umurinzi, ni iki ngiki.